Tuvuya tayautuja duharia dufu tuvimo shawari kwihuta gukora ibikwiye kugira ngo bijyane n'icyo dushaka kuba twahisemo. Umuntu ahora yisuzuma akavuga ati ariko icyo ntuzuza ni iki, ngo ejo nzacyuzuze, icyo ntakora neza cyaba iki, ngo niba uko nagitunganya ko bikwiye kuba bimeze. Tuze rero gusuzuma, tureke kuvuga gusa ingamba n'imigambi dufite aho tujya, tuze kubwizanya ukuri bimwe bitubuza kwihuta kuba ba bandi dukwiriye kuba turi mu bikorwa no kubaka igihugu. Tubisuzume bihoraho bitari ngombwa kandi bishobora kuvanwa mu nzira. Ibintu nk'abakozi bakorera Abanyarwanda ku nzego zose kugera no kuri twebwe twese ku nzego zo hejuru, ntabwo twahora dusubiramo amakosa buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi. Uwo mwavuganye ejo tukabona ko hari ibyo tutujuje twagomba gukora, kongera guhora ukongera hari ikindi nacyo bikaba ari byo ari bwo buryo bikaba ari bo mikorere. Ntabwo ari byo, ntabwo ari ko bikwiye kuba bimeze. Ubwo uba wibagiwe ya miterere y'igihugu cyacu n'ubushake dukwiye kuba dufite cyangwa dufite bwo kuba neza abo turi bo. Inzego zose urabazi iki wakubwira, ariko se ibyangombwa bihari ko twavuganye ko ibikwiriye gukorwa ari ibi. Habaye iki batangira agashakisha impamvu, kandi impamvu ntibe we, impamvu ikaba undi. Natangira kuvuga ko hari undi, hariho n'uwo bahuye mu gitondo akamutera umwaku. Navuga ati nakoze ibitari byo, ntabwo nzasubira, kandi kuko ngo ejo ntasubire. Nk'abantu kiremwa muntu gikora amakosa, ibyo ntabwo mbiyobewe. Ariko nabyo turabizi, iyo uhora ukora ikosa rimwe urisubiramo hagomba kuba hari ikindi kibazo. Ntabwo bikiri ikosa ry'uko uri umuntu byabaye ikindi, ndetse ushobora no kuvamo ko ubikora ubigendereye, kubera ko wenda birimo inyungu, urabonamo inyungu ntoya kuko ntabwo ari inyungu ziba zirambye. Niba ari ibijyanye na corruption, niba ari ibijyanye iki, ejo bakakugira bakaguhana, ejo ukongera bakagufatira ahandi urongi ushakisha. Buriya bivuze ko mu byo bimwe utuzuza haba harimo inzira iguha icyo wita inyungu. Bigasa nk'aho wakoze ikosa, bigasa nk'aho wibagiwe, bigasa nk'aho uko byo kwibagirwa cyangwa ukora ikosa biri innocent. Nta cyaha umuntu gukora ikosa nk'umuntu ubundi nta cyaha kirimo. Birumvikana ushobora gukora ikosa bikaba ibyo, rero abantu bakabivanga. Iki mirimo ukabyita ikosa, ariko ryari ikosa ry'inyungu wowe ku giti cyawe, ukanibagirwa ko ufite abo
ukorera igihugu abanyarwanda. Ibyo nabyo bikwiye kugeraho bigarukira, ntabwo byahoraho ngo duhore dusabana imbabazi dusobanura ibyo wakutujuje kandi bigaragara ko utabyujuje kubera ko watekereje inyungu zawe kuruta inyungu z'igihugu. Uri umushyikirano rero mu byo tuganira, ubwo turaza kubona umwanya tuzatubwizanya ukuri ku bintu bimwe ibintu biri by'umwihariko biri specific. Ugomba gukorana ngo n'inzego igomba kuzanya, ni system yose igomba. Ntabwo igihugu cyatera imbere abantu badakorana batuzuzanya. Ariko noneho no kugira inshingano yo gukora neza, yo kuzuza ibyo ukora ukabikora neza ukabinoza. Ntabwo niba uri umuntu ufite resitora cyangwa ufite hoteli cyangwa ufite ahandi abantu babonera services, ntabwo hahoraho ibintu biraho bibi bishyira bityo bibi. Ibyariho imyaka 15 ishize nabyumva, abantu bari bagishakisha bubaka. Ariko ubu ngubu mu mwaka ubaye wa 30, ariko abatanga serivisi mbi ntabwo aribo bafite ikibazo gusa, n'abazihabwa bamufite ikibazo, n'abahabwa services mbi mukazishyurira mukagenda rwose, ukajya mu restaurant kukugaburira ukagira food poisoning, ugataha ukajya mu hospital bakakwadimitinga rwose bagushyira ku drip. Bwacya ugasubirayo. Ntabwo ari wa wundi wabiguhaye gusa, ufite ikibazo nawe uragifite. We wemera guhabwa ibitari byo ukabyishyurira ndetse ejo ugasubirayo, ugomba kuba uri umurwayi kabisa. Ahubwo ibyo niba ari byo mwageraga kwa muganga, ugomba kuba hari ikibazo. Ariko kuki ibintu uko bishoboka, kuki bitanozwa byose? Hari utanga serivisi, kuki atatanga serivisi neza? Ikiba kibuze ni iki? Mutima gusa muri wowe, ntabwo wahindura uko umeze birakunanira. Kubera iki? Ari wowe ugenda gusaba akaguha ibyo baguhaye ukagenda, nawe ufite ikibazo wowe, kuki utabaza umuntu utari kwe biniki? Dukorera iki ibintu bimeze bityo? Ndetse ukabivanamo urubanza. Kuki ibyo tuvuga bidushaka kuba icyo kitarimo cyangwa kitagaragara ko gikorwa? Kubera iki? Mwabyemera mukabana nabyo mukicarana nabyo ntihagire igihinduka, ni ukubera iki? Ibyo rero ndizera ko nabyo mubiri, kuko kandi nk'igihugu turakeneye byinshi, turashaka gukora byinshi, turashaka gukora ibintu bituma Abanyarwanda bishimira ibyo bahabwa, ibyo bakorera, ibyo bishyurira, ndetse kandi binahenze rimwe na rimwe. Ariko turanashaka ko tuba igihugu kizana amahanga kaza hano, kuko niho hava ubukungu buzamura kuri bimwe tudafite dukeneye. Wese uza abantu bazakugana bakuziho utuntu turi aho tudasobanutse, bazakugana bati
kuko isisi gari nini abantu bajya handi akabara wabikura wowe bakakwihorera nibyo mushaka izo ntego habwo ari zimwe rero ntabwo wabushaka bakugana kugira ngo bifashe ubukungu bwawe ariko nujya mu bikorwa ntibibe byiza ntibinoge ubona kuvuga ngo abatari batarageraho kugana ntabwo bazaza abakuganaga bazashakisha ahandi tuvuga batari ku hariya tujya tugafatwa dutya tukagerwa dutya turahagira iki mwakora mucyo mute n'abayobozi b'icyaha namwe bakabibakora mureba cyangwa mureba ubwo nabibitiriye ko mureba wenda ntimureba wenda ntimubona ibyo nari mbibatwerereye nari nzi ko abantu bose bakwiriye kuba babona ubundi ariko icyo ubona gikwiye kuba gifite icyo kikubwira ni cyiza cyangwa si cyiza nk'uburyo bworoshye ibyo rero bigomba kuba mu byo tugomba guhindura rwose kandi dushoboye kubikora vuba kuko nta kindi bisabaga ntabwo bitegereza imfashanyo ziva mu bacuti bacu bimwe baduha imfashanyo nta aid bikeneye rwose no donation no grant nothing it's just in you biri muri mwe nimutabi yivanamo muzatakaza byinshi bitagira umubare kandi iyo byagiye iyo wagiye ukipfusha ubusa ukigira utyo bikagenda kubigarura bizakugora niyo wabitunganya noneho ukabiruka inyuma y'ubwo biti bya bindi byaratunganya nimugaruke ubahebe ntabwo bazagaruka niyo mpamvu ukwiye kubifata nk'ibintu biremereye izi nama ziba hano abantu bava hirya no hino ni ukuvuga ngo hari akantu bababonamo ako kantu rero mu gakuze ariko kugira ngo kabacike ka katabacika hatangiye kugaragara akantu ka nimudashyiramo imbaraga ngo niba kara urumuri rutoya rugira rucya rugeraho rungana kuriya urareba ariya taruko ryose kakaguma gahunyeza bihunyeza mu biveho mugaragaze bibi bya bindi nanone navugaga bihera kuba unapologetic of being who you are of doing what is right and going forward.